bakunzi batoganya kandi n'akarengane iwacu TV, mwese mwese manze kwasuza bifuriza amahoro y'Imana. Ni njyewe Theoneste nk'ibisanzwe uje muri cya kiganiro na ba batumirwa bacu, ariko mbabwira nti nyamara umwanzi wacu we akomeje kwanga cyangwa se gukomeza gusibanganya amateka igihe akomeje gushyirwa ku mugaragaro ndetse agatangira no gukora propaganda, ariko aba bagabo biyemeje gushyira kuri hanze ndetse biyemeza no kwitangira igihugu kuko nta nabwe ko nta kiguzi nta nubwo twabona ibyo tubahembye nta ni babikora kubera gukunda igihugu no gukunda abanyarwanda. Ndagira ngo rero manze mbabwire nti tugiye kuganira muri bya biganiro byacu by'ubunararibonye, ariko mbere yuko ntangira ndamanza nsuhuze abantu bari mu gihugu, nsuhuze abantu bari muri Afurika, abantu bari hirya no hino mu Buraya, muri Asia, Oceania, Europe ndetse n'ahandi. Mwumve ko tubashuje kandi tubahaye ikaze, ntago amateka azagumya guhishwa no gusibangana, ndetse hari byinshi bigenda bivumburwa umunsi ku wundi abantu mutamenye. Ndagira ngo rero ntatinze mpere ku batumirwa bacu, ndahera ndagira ngo manze ngire Josefu abanze asuza abadukurikiye. Josefu, ndagira ngo usuze abadukurikiye. Muranyumva neza? Turakumva. Mbanje gusuhuza mwebwe turi kumwe hano muri studio mu kiganiro. Umunyamakuru wacu Theo ndagusuhuje cyane. Ngasuhuza Shehe Bicahaga Abdallah. Ngasuhuza n'umwami Mashira wa kabiri. Ngasuhuza n'abadukurikiye muri uyu mwanya n'abazadukurikira bumva runo rurimi tuvuga aho bari hose. Ngasuhuza bene Sebahizi, Abahutu, Abatutsi n'Abatwa bari babumbiye mu bumwe bwa Repubulika aho baherereye hose, by'umwihariko rwose ndabasuhuje. Ngasuhuza n'izindi mpirimbanyi zose zahagurutse kugira ngo zigerageze gushyira ukuri ahagaragara aho ziherereye hose. Ngasuhuza rwose abagize ubutwari bwo gushinga za cano. Ngasuhuza Bonheur TV. Bonheur TV ndagusuhuje. Nsuhuje Inkingi TV kuko namwe ndabakurikira cyane. Ngasuhuza Ipfundo. Ngasuhuza n'izindi mpirimbanyi zose, ntabwo nazirondora, ni benshi cyane bitanze bagakora ibishoboka byose kugira ngo bashyire ukuri ahagaragara. Abo bose rero n'abandi bose bari guhatana aho baherereye ndabasuhuje, mukomere kandi mukomeze imihigo. Murakarama. Urakoze Joseph, reka ngushimire. Nshimire n'abandi mwese mudukurikiranye. Reka mpe umwanya Abdul Bicahaga nawe adusuhuze, asuhuza adukurikiye. Urakoze nyakubahwa umunyamakuru Theoneste. Ndabasuhuje nyine twese ko turi hano muri studio, ari Joseph ndetse na King Mashira, umwami wa kabiri w'Abahutu. Nkaba rero nk'uko umuvandimwe yavuze, ayo makana arasuhuje nange ndayasuhuje, ariko nongeraho isubyo Kazigaba yaravuze, nongeraho umwenegihugu official Mutabare Nuzi Eric yaravuze, uyu nawe yaravuze ejo bundi. Donc ubwo ni ikibazo rero dufite. Rero ndanasuhuze, reka nsuhuze kanare mu by'ukuri Ikamba TV, by'umwihariko Flora Karenzi, kuko Flora Karenzi ni umuntu wagize icyo amarira cyane igihe nkanjye. Ndamusujuro cyane. Nsuhuze mu by'ukuri Vanessa, Tugire Vanessa. Nsuhuze Mako. Abo bose ni abantu nsuhuza cyane, ariko kandi mbabwira ko tutazajya dukomeza byo kuvuga gusa isi n'ijuru TV n'abandi bose. Ndabaramukije cyane, bananze kubaho ntariho n'abandi bo. Ndabasusikira, ndabaramutsa cyane, ariko kandi turi mu byo kuvuga gusa, ngo dushake n'icyo twakora kugira ngo
turebe uko twarokora abanyarwanda, kuko abanyarwanda bararengana cyane, barabura cyane. Nk'uko nari maze kubabwira rero, Eric w'imbabazi twamubuze, kanari imaze ibyumweru nka bitatu itanyuraho itaboneke, nta kindi kiganiro ashyiraho. Uyu munsi abantu bamubuze ku matelefone, ntabwo tuzi uko byagenze. Ubwo rero urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane, n'ibintu tutagomba gukomeza kurebera. Dukwiye guhaguruka tukarwana inkundura, kandi mu by'ukuri dushyizeho umutima wose. Murakoze. Murakoze, murakoze abadukurikiye. Reka ndarike umwami, mwami w'Abahutu nawe agire insuhuzo aha Abanyarwanda kuri aya manywa. Mwami waba utumva? Ya ndakumva Theo, ndakumva muvandimwe, ndakumva. Ndagusuhuje kwanza umunyamakuru wacu dukunda cyane, Hakorimana Theo, amazina nkunda cyane ya ndakwita abana bacu b'Abahutu, nkabanahamagara buri Bahutu bose kumenyera kwita abana ba amazina meza, amazina y'igikundiro. Suhuje impimba nyacu n'ubusenguzi kabuhariwe Yozefu Banze na Sheikh Abdallah Bicahaga. Ndabashuje mwese rero nkanjye mbasubije mu rurimi rw'igihutu, nababwiye ko njye ndi umuhutu uvuga ururimi rw'igihutu. Suhuje abahutu bose aho bari ku isi, suhuje kandi na bahutu bene mama n'abashiki bacu ba bari mugunga, barimo guterwaho amabombe na bariya banazi b'abatutsi bo muri M23 na n'ingabo z'inkotanyi. Rero hari abana, hari abagore, hari ahantu horahakonje, nta bufasha bafite. Ubwo rero ndabasuhuje nkumagarira abagira neza bose aho muri, yuko mwaducishaho imfashanyo yo gufasha abana n'abagore. Hari abagore bari bivandu, hari abana bicyo babyeyi, hari muziri zidafite n'amahema yo kubamo. Bavandimwe, ntago igihe cyose amagambo, kuko nk'uko mubivuze akora igihe kinini. Hari igihe tugomba gukoresha n'amafaranga yacu. Nkaba nasaba abantu bifuza kwitanga, niryo ryaba ari idolari rimwe, amadolari atanu, mwakitanga rwose tugafasha abahutu n'abahutukazi bari mu nkambi za Mugunga, barimo guterwaho amabombe. Niba abahutu turi benshi mu karere tugera hafi kuri miliyoni 550, buri muhutu wese agiye atanga amadolari 10, murumva amadolari twaba dufite kugira ngo dufashe bene mama b'abahutu n'abahutukazi bari muri Kongo, n'abavuga ururimi rw'igihutu wose, n'abajya kuvuga ururimi rwose ari igihutu. Rero nabasabaga kugira ngo ababyifuza cyangwa se ababishoboye bashobora kunyura kuri Theo Kandoi TV, nanjye bakanyuraho. Ndetse nabasaba yuko baca mu gikari, ukaba wabahana n'inamba yanjye cyangwa se nimero yanjye ya telefoni nkoresha, kugira ngo babashe gufasha bene nyina bashiki babo bakomeje kwandagara mu nkambi z'impunzi muri Congo. Murakoze. Urakoze, urakoze. Reka ngushimire umwami, nibyo gufasha rwose. Iki gikorwa ni cyiza cyane, kandi babyumve ko abagore benshi hariya bamerewe nabi, bagiye bafatwa ku ngufu n'abariya banazi. Hariho nabonye ejo wafashwe n'abagabo barenga batandatu. Ibyo byose ni ubugome bwa zira nkotanyi, ariko ubwo abanyarwanda bafite umutima babyumvise. Reka dutangire. Hari indirimbo ngira ngo dutangize, ndetse iyo ndirimbo ngira ngo ni indirimbo nziza, kandi ni indirimbo irimo inyigisho. Kandi nyuma yo kuyumva, buri wese ufite umutima wo kubohora bene mama na bene data nk'uko bivuze, aragira icyo akuramo. Turamva igice kimwe cyangwa se bibiri, hanyuma dukomeze ikiganiro cyacu. Ihangane gato, manze nyishyireho. Theo, uri kuri myute hari? Amuri kuyumva? Turakumva neza. Turakumva
hose ngari ya ngira ngo mwayumvise nimba mwanyumvaga iyo ndirimbo ngira ngo niho uyu munsi ikiganiro cyo gukora gishingiye nabwiye ko tumaze iminsi turi ku gice cya mbere ari nacyo ejo twagarutse mubwira ko dufite igice cy'ikiganiro ariko tugendeye ku buhanuzi twahawe cyangwa se sokuruza wacu bikindi Simoni kuko sokuruza wacu yaduhaye ubwo yabonaga avuga ati nyamara mugira ngo murabana n'abantu ariko ziriya ni inyamaswa bugomba kubaho nka bene se bahinzi rero aho yavugaga barizi dufite inararibonye zacu zigiye kugira gusobanura nibura turebe ko hari bake twazaramura bakadufasha kwibohora ndagira ngo rero ntatinze tugendeye kuri izi mpanuro mpe ijambo umutumirwa wacu Joseph ari we ntangiriraho agire icyo abwira abadukurikiye n'abazadukurikira mu magambo atarambiranye cyane nibura mu minota nk'itanu ube umaze kubusobanura mu buryo burambuye ijambo ni ryawe murakoze kumpa ijambo ariko ndumva byaba bigoranye ko naba nsobanuye mu minota itanu ishyire wizane ninarenga nta kibazo icyambere nuko message yumvikana neza ntashoboka ko n'ubuhanuzi burebure ubuhanuzi butakumvwa na buri wese ahubwo kubera yuko iyo abantu bumva ntagirira ishyano ryatugwiriye n'ishyano turi kubona buno n'iryo tuzabona ahubwo ntabwo riba ryaratugwiriye ubwo rero bikaba bisaba yuko nyine umuntu abisobanura neza yitonze kugira ngo abantu babyumve neza ibyo uravuze ngo n'ishyano turi kubona ngo n'iryo tuzabona hari n'ishyano tuzabona rirenze iri ngiri none se abantu ntibanga kumva ahubwo iryo twabonye ahubwo noneho iriryo bazabona nta sinzi rizateruzwa biri ariko se n'atanu azariterura kuko wenda iryo turimo ryo riri guteruzwa biri ariko abantu nibanga kumva noneho iryo bazabona noneho sinzi iryo ari ryo ubwo rero ni igihe cyo kugikirageze rero ngo tubuze impanda noneho abatarumvise n'abatarumva bagerageze kumva kandi nsaba rwose abantu yuko ubuhanuzi bw'umuhanuzi ukomeye cyane w'umuhanzi w'akataraboneka ikindi Simoni yahanuriye bene se bahinzi ndagira rwose ngo nsabe abarumva baparitaje bahereza abandi rwose abantu basobanukiwe kuko mbona icyo abantu bazize ari ukutamenya no kudasobanukirwa nacyo turi kuzira kugeza kuri uyu munota ubwo rero ntatinze mu magambo nagira ngo nsobanure iby'umuhanuzi yahanuriraga abantu kuko yabivuze mu rurimi rw'abahanga rutumvwa na buri wese menya ariyo mpamvu n'ubundi kubera ko abantu batari abahanga na benshi na n'ubungubu batari abahanga kugira ngo babashe kumva ibyo yavugaga bigoye bisaba nyine kubisobanura neza abantu bakumva noneho ababashije kumva bakamenya bagasobanukirwa neza ubwo rero icyo numva nahera ahubwo ndumva nahera ku mateka y'iyi ndirimbo ubwayo kuko ni indirimbo ivuga amateka y'igihugu cyacu ni indirimbo yaririmbwe yasohotse mu mpera z'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu
isakara cyane yumvikana cyane mu ntangiro za mbere y'umwaka w'1994 imbere y'uko iriya jenoside yakorewe bene se bahinzi ikorwa. Ubwo rero iyi ndirimbo yaburiraga bene se bahinzi. Bene se bahinzi ni ukuvuga abatutsi, abahutu n'abatwa bari babumbiye mu bumwe bwa Repubulika. Kuko bene se bahinzi wenda nicyo naheraho impamvu yiswe bene se bahinzi ni uko ikirango cya Repubulika ya kabiri, ikirango cya Repubulika yakuyeho ubwami cyari ikirango cy'isuka n'umuhoro bivuga nyine ubuhinzi. Abo ngabo rero niyo mpamvu byiswe bene se bahinzi, kuko ishyaka ryariho mbere y'uko RPF itera u Rwanda rya MNLD ryari ishyaka rimwe rukumbi ariyo ryari rifite icyo kirango cy'isuka n'umuhoro. Byagaragaza nyinaga byagaragaza ko abanyarwanda b'icyo gihe bari abakozi, hari abahinzi. Noneho niyo mpamvu n'uwo muhanzi nyine ajya kuvuga abo banyarwanda b'icyo gihe yabishyize mu mvugo nyine izimije itakumvwa na buri wese, kuko byanagoye benshi kubyumva kugeza n'uyu munota. Niyo mpamvu ndi kugira ngo mbisobanure. Yakoresheje nyine iyo mvugo izimije abita bene se bahinzi, ariho benshi bibeshyira bakavuga ngo bakorera kwibeshya gukomeye, bakavuga ngo iyo yavugaga bene se bahinzi ariko ni inyenzi nyine ziba ziri kuyobya abantu, zikavuga ngo yabaga ari kuvuga ngo abahutu ngo bahaguruke ngo bateme Abatutsi. Kandi si ibyo yavugaga, ahubwo ibyo yavugaga ni ibi ngibi ndi kubabwira. Ko bene se bahinzi byavugaga Abatutsi, Abahutu n'Abatwa bari babumbiye mu bumwe bwa MNLD, mu bumwe bwa Repubulika. Ubwo rero yatangiye agira ati icyampa kana kari amanyama nkagira n'akandi kari amaguru nkabatuma nkabitumira kuri muhinzi umwe wahembuje abagesha agahinda abagisha abimwima na mushirarungu. Nuko yatangiye avuga ubwo yasabaga yuko icyo gihe igihugu cyacu cyari kiri mu bihe bikomeye cyane, bigaragara rwose ko bene se bahinzi bamaranye, ko abahutu n'abatutsi n'abatwa abakiga banyenyenduga bo mu majyepfo n'amajyaruguru bamaranye basubiranyemo. Araho atanga impuruza kuko ni indirimbo bayise Ntabaza, yayise Ntabaza, aratabaza ati nyabuneka mukanguke. Noneho nibwo yatangiye avuga ati atari ku cyampa kana kari amanyama nkagira n'akandi kari amaguru nkabitumira kuri muhinzi umwe wahembuje abagesha agahinda abagisha abimwima na mushirarungu. Ubwo rero bisobanura iki? Aravuga ati akana kari amanyama ni ukuvuga akana kazi ubwenge. Yasabaga yuko yabona akana kazi ubwenge akabona n'akandi kana kihuta kari amaguru gafite imbaraga, noneho akabatuma. Ubwo murumva aho yagira ngo abatume nyine ntabwo ndahatindaho cyane, ahubwo icyo ndibandaho ni ubutumwa yabahaga ngo bihutane bajyane. Ahangaha nkabangira nti abantu basobanukirwa ahuko akana kari amanyama yasabaga ko n'akana ni umunyabwenge cyangwa umunyabwenge, ntabwo yasabaga umunyabumenyi. Ko ni naho hantu tugwira cyane, ni naho twagwiriye cyane yuko iyo uvuze umunyabwenge abantu bahita bumva ko uvuze umuntu ufite ubumenyi, kandi ubumenyi n'ubwenge iratandukanye. Ushobora kugira ubumenyi ariko ntugire ubwenge, ni naryo shyano twahuye naryo hanini cyane. Kuko n'umunyabwenge udafite ubumenyi nuko burya batarabwize. Umuntu wese agiye gushaka ubumenyi kubwiga yabumenya, n'utazi ubumenyi ubu n'ubu nuko atabwize. Ubwo rero niho twahuriye n'ikibazo nyine abantu bakumva yuko
umunyabumenyi ari we munyabwenge. Tugomba no guhindura iyo myumvire, noneho iyo myumvire yahinduka ntituzakomeze gukora amakosa nk'ayo twakomeje gukora mu bihe byatambutse nayo turi gukora buno. Ubwo rero nicyo yasabaga, ari kuvuga ati akana kari amanyama na kari amaguru nkabatuma. Yabahaye rero ubutumwa bagombaga kwihutana, kuko nyine bagombaga kwihuta nyine bakaburira bene Sebahinzi. Ariko bene Sebahinzi n'ubundi baraburiwe, na n'ubu turacyababurira, ariko kumva biri kugorana. Nkaba mbasaba ko buno noneho bagerageze. Yarababwiraga ati na rose bati yarabatumaga ati utigira utabare bwangu. Yarose inka zameze impengeri ku mutemeri, isake zitakibika, inkoko kazi zitagitera. Ibyo kugira ngo umuntu abyumve bisaba n'ubundi kuba yumva nyine imvugo zizimije, kuko icyo ibyo byashakaga kuvuga. Yari ari kubabwira ati narose babafunze burundu ubutavamo, nta uvuga nta ugikopfura. Ubwo yabwiraga abahutu n'abatutsi n'abatwa bari mu gihugu imbere, ababwira ati narose babafunze burundu ubutavamo, nta uvuga. Niki cyo byashakaga kuvuga? Yari ari kubabwira utorura inzozi ya rero bizababaho. Uko ukiraho ndagira ngo yumvikane neza singuce muri uvuga, ariko ndagira ngo abantu batwumve neza. Ngira ngo urabizi ko hariya uvuze ngo yabwiraga abahutu n'abatutsi n'abatwa, ariko n'uyu mwanya ayo moko niyo atuye hariya. Ubwo se byababwiraga gute kandi n'uyu munsi bagituye hariya ayo moko kajya hari kandi ko batubwira ko abana? Wakomeza ukabagira ibyo ubisobanura neza. Nyine abo yabwiraga ati babafunze burundu, nibo baje ahuko bakuraho n'ibyo ngibyo, baravuga ngo ninde umunyarwanda. Ubwo nyine yababwiraga iki kintu RPF yazanye cyane umunyarwanda ati kizabafunga burundu. Donc ahuko noneho hari ikinyintu ngira ngo n'ubundi nanabwire n'abantu bamenye gusobanukirwa cyane, abantu babe maso bamenye gutandukanya umututsi n'inyenzi. Ni nabyo ni ibintu bibiri bitandukanye cyane, umututsi n'inyenzi. Dufashe ubudusaba ubudutandukanyirize, kuko benshi ntago babizi, ahubwo bitandukanye usobanuye n'abantu badukurikiye kugira ngo bamenye kubitandukanya, batazajya bagira ngo tuba tuvuga abantu bose kandi batari mu gatebo kamwe. Ni ukuvuga ngo umututsi ni ubwoko nk'ubundi bwose. Kuba umuntu yaravutse ari umututsi ni nk'uko undi yavutse ari umuhutu, undi akavuka ari umutwa, undi akavuka ari umurega, undi akavuka amoko ni menshi akavuka undi amoko ni menshi y'abantu. Ibyo rero ntago bivuga yuko umuntu ariko mu batutsi havutsemo ikindi kintu, havutsemo ikindi kintu cyitwa inyenzi. Hari abantu bari mu bwoko bw'abatutsi biyise inyenzi. Abo ngabo rero nibo n'ubundi baje nyine gufunga burundu bene Sebahinzi. Abo nibo bafite ingengabitekerezo mbi ya jenoside yakorewe bene Sebahinzi, kuko ni nabo bayikoze. Abo rero ni naho bataye abantu mu mutego, n'abantu kandi bakomeza kugwamo mu mutego kugeza n'uyu munota wo kumva yuko ngiyo uvuze ngo umututsi uba uvuze inyenzi. Oya, biratandukanye. Abatutsi bose si inyenzi, kuko no mu izo nyenzi twagiye tubonamo abahutu. Abo bantu rero inyenzi n'abahutu biratandukanye, inyenzi n'abatutsi biratandukanye, kuko izo nyenzi n'ubundi ni z'uyu muhanuzi yabwiraga abantu ati nimutaba maso narose zabafunze burundu ubutavamo. Bisobanura ngo iki rero? Bisobanura ko iyo bavuze ngo inka zameze impengeri ku muteme, umutemeri, bamwe bavuga umuteme abandi bakavuga umutemeri,
umutemu ubundi ni igiti bashyiraga mu mbuga bakakizirikaho inka ninjoro zitashye kugira ngo nyine zidatoroka ninjoro zikazimira. Ubwo rero izo nka iyo zabaga zitashye nyine bazizirikaga ku icyo giti cy'umutemeri cyangwa se umutemeri biterwa n'akarere. None ni ukuvuga ko iyo inzazaga nyine bakazirika ko umutemeri, ni ukuvuga ngo mu gitondo nyine zitashye ninjoro barazirikaga, noneho mu gitondo zigiye kugenda nanone bakazizitwa. Ubwo rero urumva ko umugozi cyangwa se umurunga injishi bakoreshaga bazirika wikubaga ku giti buri gitondo na nimugoroba. Ku buryo nayo bavuga bati inka zameze impengeri ku mutemeri, ni ukuvuga ko icyo gihe ni ukuvuga ko bazazizirika, noneho bamara kuzizirika mu gitondo habura uza kuzitura, noneho ziguma aho ngaho na nimugoroba habura uza kuzitura, nibucya n'ubundi habura uza kuzitura. Urumva ko nyine wa mugozi utakuba ku giti impengeri mwese murazizi, kuko nyine zizaba ziziritse imvura izisanga izinyagire, izuba rizisanga rizicira aho ngaho, noneho na wa mugozi utakizitura kuri cya giti, noneho ntabwo wa mugozi cyangwa umurungu uzaba ukikuba kuri icyo giti, ni ukuvuga ko cya wa mutemeri uzagera aho umereho impengeri. Nibyo rero bavuga bati, yabwiraga abantu ati narose babafunze burundu butavamo. Isake zitakibika inkoko kazi zitagitera, ni ukuvuga yuko icyo gihe nibyo nababwiraga ko ntawe uzaba ukivuga. Isake zitakibika nyine ni isake birazimije, yaravugaga nta mugabo uzaba ukivuga icyo gihe, abagabo bazafungwa abandi babacecekeshe bose, noneho n'inkoko kazi ngo nta bagore nyine. Ngo ni ukuvuga ko abagabo se ni bazaba bafunzwe abandi ntawe uvuga nyine abagabo bose baboshye, ni ukuvuga ko nta mugore uzaba ukibasha kwibaruka, inkoko kazi ntizizatera nta mugore uzabasha kwibaruka. Kandi nibyo byabaye nuba ko biriya by'inkiko gacaca byafunze miliyoni z'abahutu zigera muri miliyoni eshatu z'abantu zifunge babasigaye hanze, abandi warabirukanye warabishe abandi urabatorongeza. Gusa urumva izo nkoko kazi zaba zisigaye bizagenda gute? Nibyo rero yaburiraga abantu ati muraba imaso, kandi bari abantu bari bafite na proje nyinshi zikomeye cyane barazikomeje. Abo batishe barabakonnye barafunga. Urumva nyine inkoko kazi urumva zizibaruka gute se nyine, ntizizongera gutera? Nibyo yabwiraga abantu. Iwavuga amabanga yabariye abantu ubugome bwabo ni bwinshi cyane, kuko nyine baje gutsemba abantu. Urumva bishe abatutsi bari mu gihugu imbere, utitoro tarema arabidusobanurira ati batanu batanu muri buri serire bamaze kubatsemba abatutsi, abahutu bari basigaye bafunga miliyoni eshatu, abandi barabica abandi barabakona. Urumva nyine habaye amahano akomeye cyane, urumva nta kitari cyaravuzwe kandi uwo mugambi urakomeje. Yarongera ababwira ati mwihute mumubwira bati atugira utabare, yarose yanyambara bishaho yongeye guhabwa umubisho, bene se bahinzi bongeye kutanzwa. Ubwo nibyo yababwiraga ati narose yangoma karinga, aricyo cyari ikimenyetso nyine cyo gukora amabi yose. Kuko amabi cyakoraga ni ukwambara ibishaho. Yaravuga ati narose yanyambara bishaho yongeye guhabwa umubisho, yavugaga n'ingoma karinga ntawe utayizi, bene se bahinzi bongeye kugira gute bongeye. Ese ukiri aho tukiri kuri biriya bishahu, hari abantu tuvuga bino bishahu bakavuga ngo bamwe ngo bati murakabya, abandi bati ibyo ntibyabayeho. Ubundi bishahu byatangagwa n'abandi, babikoraga kuri bande? Utubwiye ko bene se bahinzi ari amoko atatu yari mu Rwanda, ako mu Rwanda nibyo ukiso ukongeyeho. Ibi bishahu byavaga muri ayo moko atatu nk'uko yavuze abatutsi abahutu n'abatwa, cyangwa hari umwihariko w'ibishahu? Aho ndagira ngo uhasobanure humvikane neza. Aho ngaho reka mbisobanure humvikane neza. Abashahurwaga icyo gihe
yari rubanda nyamwinshi giye cy'ubwami uko aha ngaha n'ubundi muri indirimbo twe nitwegera imbere nibwo abantu barabyumva neza imvugo izimije ntago yumva n'umuntu ubonetse wese kuko hari aho muri indirimbo baragira bakavuga bati rubanda nyamwinshi murabe maso ati kandi bene se bahinzi ni mwihuse rubanda nyine nyamwinshi ya ni mvugo bande rubanda nyamwinshi ni bande rubanda nyamwinshi bari abahutu n'abahutu ubwo bari abahutu n'abahutu iyo rubanda nyamwinshi ubwo ni nayo uvuze ko ari nayo yavagamo ibishahu nibyo ubwo ariko no byumvikana mu ko batutsi naho reka naho mbivuge neza n'abatutsi nabo mu mateka birazwi ubwo abanyamateka yabacu bafite akazi gakomeye ni uko nabo hanini mbona bavangiwe rwose sinzi icyabavangiye icyo ari cyo ubwo nkaba nabasaba yuko nabo bazaba abagabo bakaba maso koko bagahaguruka bakavuga amateka y'igihugu cyabo nyayo noneho byazabananira twebwe abasesenguzi tugahaguruka tugasobanurira ariko icyo ngira ngo cyumvikane ndagira ngo icyumvikana ndagira ngo cyumvikane ko ibishahu byavaga mu bahutu icyo ngira ngo wenda wagishimangiye niko wakivuze nimba ntibeshye muri rubanda nyamwinshi rwose kuko n'u Rwanda u Rwanda ubundi u Rwanda ni ibishahu by'abahutu u Rwanda ni ibishahu by'abahutu niyo mpamvu tuvuga tuti kiriya kintu cy'u Rwanda yewe ni umuvumo kuko ntabwo u Rwanda rwabayeho mu mushyikirano ntirwabayeho mu mahoro rwabayeho mu miburungu mu marira mu mivo y'amaraso nuko u Rwanda rwagutse amateka y'uko rwagutse turayazi abo rero bene gihugu bose abo banyarwanda bene kanyarwanda iyo bajyaga kurwagura baragendaga bagatsemba abene gihugu b'igihugu bagiye kwiga abagabo bose bari muri icyo gihugu bose barashakwa bakicwa usigaye yabaga ari amahirwe y'imana bakamuhindura ingaruzi bamuheto bakamuhindura umucakara umva nyine ibyakorewe bene se bahinzi nako byakorewe rubanda nyamwinshi aribo bahutu bavugwaho ngaho murabyumva ibyo ari byo ingoma iyo ntuza iyo ngoma karinga ibyo yakoze ndumva ntawe utabizi noneho ariko ntibyabuzaga yuko no mu mateka ubwo u Rwanda rumaze kubaho habagaho ikintu cy'uko bavuga ngo umuntu ngo bamutanze ibwami iyo bavuga ngo gutanga umuntu ubwami ibwami ni umututsi waba gutanzwe ibwami bamureze yuko yakoze amakosa yuko yanze umwami uwo nguwo nawe yatamirizwaga akarinda nawe nyine kugira ngo batere abandi ubwoba batere abandi bantu bo mu bwoko bw'abatutsi ubwoba n'uwo ngo nta kindi gihano bamuhanishaga nawe kwabaga ari ukumushaho nk'uko n'ubu bimeze hebega yarose yanyambara bishaho yongeye guhabwa icyo none se abatutsi RPF imaze gukindura imaze gushahura ubundi ingoma karinga bavuga nyambara bishaho yavugaga icyo gihe ni RPF ubwo kuko RPF niyo isimboliza niyo irepresenta karinga buno ubwo rero nyine ni ibyo ngibyo ibyo ntuza RPF ikora mwese murabizi abatutsi bamaze gukindurwa liste yabo ni ndende ariko rero bitabuje yuko rubanda nyamwinshi abahutu bo bashiriye ku icumu bo barabatsembye urumva nta birenze ukwemera ibyabaye ubwo ngubwo numva aho ngaho ari uko nagerageza kubihina nkabisobanura gutyo noneho ngakomeza sinzi niba wenda bambaza aho ngaho kugira ngo nsobanure hari reka tugushimire wenda nabicahaga naza kugira icyo ashaka kukubaza ari bukubaze ariko reka manze nk'ijambo umwami wacu manze muhe ijambo ese umwami uratwumva ya muranyumva turakumva ndagira ngo nawe ugire icyo uvuga ugendeye ku byo Joseph amaze gusobanura ugendeye uburyo hari ijambo avuze abakatarwa ibishahu ngo ni rubanda nyamwinshi ariko akaba yigeze kuvuga ngo bene se bahinzi atubwira ko ari amoko yose ariko ageze ku cy'ibishahu avuga ko rubanda nyamwinshi ariyo katwagamo ibishahu rubanda nyamwinshi yaje gusobanura ko
ari abahutu kugira ngo iki kiganiro turi gukora naho gishingiye. Ndagira ngo nawe nk'umwami wacu ugire icyo uvuga kuri iyi ndirimbo, hanyuma naho nawe wenda yaba tujuje neza nawe umufashe kuzuza, kugira ngo abanyarwanda badukurikiye n'abazadukurikira basobanukirwe iby'iyi ngoma Karinga. Ndetse avuze ko iyi Karinga ngo yasimbuwe na FPR. Ndagira ngo nawe ushyire itafari ryawe. Karibu. Oh, murakoze. Ngiye ahubwo nivuga yakomeza kuko rwose abisobanura neza, ariko kumusabye ko nashyira itafari ryanjye nshyireho. Aravuze ati hari hari rubanda nyamwinshi, hakaba na bene sebahinzi. Ndetse aravuga ati rubanda nyamwinshi niyo yavaga nk'ibitambo, niyo yavuye mu Rwanda, kuko kuba u Rwanda rwubatse u Rwanda mu gihugu cyacu cy'ubuhutu. Abahutu hari abaratsembwe baravana mu Rwanda nyine. Mwe muri tu Rwanda munyamenye ko ari u Rwanda rwubatse mu buhutu. U Rwanda ni umunyago. Niyo mpamvu ngiye munanye se umunyarwanda bimbabaza. Munakubwira munavuga ati iyo umuntu w'umuhutu avuga ati ngiye ndi umunyarwanda, avuga ati ngiye ndi umunyagwa. Ndi umunyagwa, ndi umucakara, ndi umuburamuhe. Iyo uvuze ko uri umunyarwanda uri umuhutu, kuko u Rwanda rwubatse mu buhutu. Nta kintu kizwi u Rwanda rero ribe yavuga ati rubanda nyamwinshi niyo yashyirwaga ku bishahu. Urumva ko bashyirwaga ku bishahu kubera ko ari abahutu. Wanyumvishije? Warabivuga ati bashyirwaga ku bishahu kubera ko ari abahutu. Ariko noneho akavuga n'abatutsi iyo babaga bigometse cyangwa se haje mu cyo bita political interest. So ubu ngubu turabibona Karinga nk'uko nyine yavuze ko agarutse muri FPR nyine ariyo perezida Karinga uyu munsi w'umututsi. Iyo akoze ibintu birirwanya sisiteme ntutsi afata nk'umuhutu, ibi no mu ndahiro yabo barara akavuga ati nibeshya nkakora amakosa nzahanwe nk'umugome wese. Umugome wese wavuga ni ndese abagome igihe cyose nitwebwe kuba twita abagome. Iyo avuga ati nzahanwe nk'umugome wese, avuga ati nzabaho nk'abari abahutu, muzanyice nk'uko bicaye abari abahutu. Ntabwo avuga ngo nzahanwe nk'umugome wese, aravuga ngo ngazabambwe, ngazabambwe nk'umugome wese, guhana no ku biratanga urumva ko umva ko abayemeye kubambwa kuri Karinga. Aba bambwa rero cyangwa abatamirizwa Karinga nabo nyine b'abahutu, ariko gusa kubera ko ari abahutu. Naho nshaka kugira ngo ikintu gisobanure neza abantu bitiranye ibintu bagashaka kugira ngo boroshye ibintu, avuga ngo wenda ngo hari abatutsi nabo ngo bakomereka ubwoko mu gatibo kamwe ngo inyenzi koko nanjye nangiyeyenzi atari abatutsi gusa harimo n'abahutu. Ariko iyo baje ku muhutu baba bamufata nk'umugome, umuhutu afata nk'umugome, noneho umututsi agafatwa nk'umugome wese. Umva ko ababaye nk'umwe mu bagome, ntago we aba ari kuri data z'abagome, ariko kuko turi kuri data z'abagome igihe cyose iteka ryose. None rero hari ahantu avuze ati mu kintu cyiswe u Rwanda kiriya hari harimo n'abene sebahinzi. Iki kintu nari ko nzakivugaho ageze neza arabimbwiye. Igihe u Rwanda rwa igihe bubakaga kiriya kintu u Rwanda bagendaga bahera Ruhande, hari ahantu hitwa Iruhande niba muhazi, hariya mu gace ka za Nyanza hitwa Iruhande. Iruhande hari abahereye Ruhande ngo muhere Ruhande muhanda ahandi, niyo mu ndirimbo ya sogokuru wacu ngo muhere Ruhande muhanda ahandi. Mbese biravuga byo iriya operasiyo yo gutera itabi abatutsi kuva kera bahoze bayikora ahantu hitwa Iruhande, nicyo bisobanura. Ahantu hitwa Iruhande rero uvuye iwacu i Nyanza gatoya hari igihugu cy'abenengwe. Abenengwe uyu munsi tuvugana ntago ari abahutu, sinzi niba mubizi. Ntago Nyagakecuru cyangwa kwa Nyagakecuru kwa Benge inzage bari abahutu. Abantu bavuga amateka ya kiriya kintu bita u Rwanda sinzi ukuntu bajya bayavuga, ariko burya kwa Benge inzage ntago bari abahutu. Niba bari n'abahutu icyo gihe bavuga nk'abahutu icyo gihe, kubera ko bari muri bwa bumwe bwa bene sebahinzi nyine yavugaga Yozefu. Ariko uyu munsi ugiye ku benengwe, abenengwe ntago ari abahutu. Uyu munsi tuvugana nkavuga nti rero no muri cya kintu cyitwa u Rwanda hari impugu nyinshi zari zituyemo n'abatutsi, nazo zashyizwe ku Rwanda, nabo barahandahandwa bahera Ruhande bavanaho barica bararangiza. Nkavuga nti rero Yozefu rwose yari kugira neza akomera ikiganiro ndetse akanakirangiza, kuko ndabona na shehe yagiye agakomeza akabyumvisha abumva, kuko abantu ntibumva. Bavuga ati narose ya nyambara bishahu yongeye guhabwa umurishyo. Yozefu ntihawe umurishyo, hari ikintu avuze ati n'akataraza kazaza nta kintu murabona. Ngira ngo mwabonye yuko cya kintu bita u Rwanda bakomeze kucyubaka bakigejeje muri Masisi. Hariya navugaga mu kanya ko hari abahutu kazi barimo kuri Bivandu, kariya gace ka za Masisi, Rucuro, ukagenda ukagera Epiyongiyo, umanuka muri North na South Kivu na North Kivu.
kare ni agace k'abahutu uburyo hatuyemo n'amoko y'abahutu agera kuri 95% n'abasa n'abahutu kandi wabonye yuko bamaze gufata Nyanzare bavuze ngo twebwe turi abanyarwanda bavuga ikinyarwanda bityo b'abahutu bavuga ikinyarwanda bavuga igihutu ni amashitani tugomba kubatsemba urumva ko cya kintu cyitwa u Rwanda bakomeje kucyagura bakomeje kugenda bakegereza izindi mpungu zisigaye nk'abahutu batafashwe ho mbiri kuko bari abahutu bari bagize amahirwe ntibafashwe ho mbiri niyo mpamvu bakivuga n'ibihugu igihutu ariko umunsi wabonye ko babasubije babajyanye mu bucakara hari mfite indi video hano barimo bakoreshwa ubucakara barimo baharura imihanda bimwe basakuruza bacu bakoreshwaga muri kiriya kintu bise u Rwanda ubona abahutu barimo rwose baharurisha imihanda arimo utugabo tw'udututsi twitwaje imbunda tumeze nk'amabandi tubageramo hagati tubakangisha imbunda oya ahubwo uvuga ngo iyo baharura imihanda ntabwo uciye mu buryo uvuga bayiharura babyina bayiharura babyina ntabwo ari guharura gusa bayiharura babyina babona babyinira biriya ni imwe muri sisiteme yo gukoresha abacakara kugira ngo abacakara baririmbaga babyina kuko babategeka kubyina ntabwo umucakara nabwiye karagiteza ugize umucakara cakara ntabwo ari umuntu ntagira uburenganzira ntagira ubwoko sebuja n'umuha ubwoko sebuja n'udeterimine icyo umucakara agomba kuba icyo agomba kuvuga icyo agomba kurya uko agomba kubaho uko agomba kujya so ziriya ndirimbo rero ni indirimbo bigisha abacakara avuga ati igihe mukora umurimo w'uburetwa izishiku mujye muririmba indirimbo ntabwo rero hari ubushake bwabo ntabwo baba ngaruzwa muheto ngo ibyo no gukora ngo yabyemere ngo ni ubushake bwayo biriya ni imico abatutsi bakoresha batunga abacakara kuko abatutsi ni bumwe bwoko bumwe bwo muri munsi ya sahara bwatunze abacakara kandi uyu munsi bagifite umuhamagaro cyangwa se iyo tendensi yo gutunga abacakara ngira ngo wabonye ukuntu bakoresha imihanda biriya ni ibintu badukoreshaga ejo bundi ntabwo mwebwe muracyari bato uracyari muto biriya ni kuriya basokuruza hariya imihanda ya za Kibuye Gitarama iriya mihanda igeze za Butare ni kuriya bayiharuraga bakubitwa kuriya utegawe ko udututsi dufite imbunda tubagendamo tubarasa tubakubita kuriya ubwo mubibona kuriya niko buriya nta kintu cyahindutse ya ngoma karinga yongeye guhabwa umurishyo nkabwira abahutu n'abahutukazi ntimugomba kwemera kuba abacakara b'abatutsi icyo abatutsi babarusha ni uko bagiye kwiga kurasa bazi ko iyo barashe mwiruka namwe mujye kwiga kurasa umututsi nakurasa nawe urase ntitugomba kwemera ko abacakara b'abatutsi muri iki kinyejana twita digital world ntabwo tugomba kuba abacakara b'abatutsi muri iki kinyejana cy'uyu munsi muri kinyejana cya 2022 nkavuga ni ikintu cyitwa u Rwanda tugomba kugihagarika burundu kuko nitagihagarika kizaguka kigere no muri Congo kigere muri Tanzania kuko abatutsi wahaye Congo bashaka Zambia wahaye Zambia bashaka South Africa wahaye South Africa bashaka ikindi gihugu cyose gituwe n'abahutu n'abasa n'abahutu n'ababanda murakoze yes urakoze reka ngushimire urakoze cyane ku nk'umusanzu utanze kandi ku byo usobanuye ndagira ngo mbaze bicahaga nimba hari ikibazo cyangwa se icyo yatwunganiraho cyangwa se niba hari ikibazo yabaza aba basesenguzi nawe anyunganire nimba hari icyo yumva niba agiye kubabaza nawe ijambo ni ryawe murakoze munyamakuru urakoze cyane kabisa kandi ndashimira abamaze kuvuga hari igihe nabuze bituma hari ibincika ariko ikigamijwe kandi kigaragara ni uko umuvandimwe Joseph asobanuye iriya ndirimbo ya bene se bahinzi kandi ndashimirana mu by'ukuri uburyo nsanze mashyira umwami mashyira ari kubisobanuraho abisobanura nawe neza cyane agaragaza neza cyane uburyo donc icyo karinga ari cyo asobanura neza icyo umututsi ari cyo asobanura icyo mushimye cyane ni uko asobanuye neza cyane ko mu gihe cy'ubwami mu gihe u Rwanda rwagurwaga bavuga ko bagura u Rwanda nyine iyo nyito y'u Rwanda mbere y'uko mbona namwe ntago nari nakamenye ko u Rwanda ari izina rihimbano ryahimbwe u Rwanda ariko nabashije gusobanukirwa igihe nari ndi kumwe namwe tuganira kuri ibi ngibi bityo ngeranyije rero n'igihe u Rwanda rwatangiye nyine kwitirwa u Rwanda kuko bavuga ko u Rwanda nyine hariya rwatangiye kwitirwa u Rwanda kuko abantu bose bazi neza ko u Rwanda rwatangiye muri segiteri imwe yo muri komini Gikomero ariyo bise nyine Gasabo donc noneho batangira nyine kugenda
bica abami b'abahutu babashahura nyine bya bishahu nyine bikindi yavugaga muri iriya ndirimbo nibyo ngibyo baba bavuga bikindi yavugaga ati rubanda nyamwinshi murabe maso kandi mwibuke mu by'ukuri bariya babizimana iyo bajya kubeshya urubyiruko bababwira ko ngo mbere hari ubutegetsi bwiza urubyiruko rw'ubu nirwumve neza ko mbere ya 59 mbere doko hari hariho karinga ndetse na mbere ya za mirongo na mbere y'ubukoroni dore ko bagira hari ibyo bagira kwagira bakabishyira abakoroni mbere y'ubukoroni mbere y'ubukoroni hariho karinga kandi iyo karinga yambikwaga ibishahu kandi ibyo bishahu byari iby'abahutu ibi cyiza cyane ni uko iyo abanyiginya baza mu Rwanda basanze amoko n'ubundi atatu ntago abatutsi tubavuga ko baje mu Rwanda muri kiriya kinyejana cya 15 ho abanyiginya baziye bavuga ko baziye mu Rwanda na mbere kose abatutsi bari mu Rwanda babana n'abahutu kandi babana neza n'abatwa babana neza hanyuma rero nyine bagenda barwagura babica nabo nk'uko bicaga abahutu babananyaga nk'uko babanyagaga ariko abari bari kuri tagiti cyane nyine aba bantu baba bantu nyine b'abahutu nibo mu by'ukuri bashyirwaga kuri karinga mabyi yabo bakayishyira kuri karinga nta kintu rundi bwongeyeho sinshaka kutinda kuko ikiganiro kigomba kuba kigufiya nta n'icyo ndibubaze abavandimwe kubera kuko urebye ibyo nabo bakubaza byagiye bincika kubera kugenda kubura umwanya mutoya ariko icyo nashaka kugira ngo nunganireho nicyo gusa abanyarwanda icyo bagomba kumenya ni uko iyo turi ahangaha tutari kwikoma ubwoko ubu n'ubu kandi twe uko turi ahangaha twese nubwo mashyira avuga ati njye ndi umuhutu ntabwo yemera neza ko iki gihugu nyine cyahimbwe u Rwanda cyari kirimo cyangwa se kirimo abahutu ndetse n'abatwa n'abatutsi uretse ko nanone agomba kugaragaza ukuri kandi nanjye nemera ko abahutu barenganijwe kuva kera ari nabo ikindi yavuze ati biyebe n'ese abahinzi noneho akavuga ati oya ati rubanda nyamwinshi noneho akanasobanura bene se abahinzi kubera ko nyine bene se abahinzi nibo barimo abatwa abahutu n'abatutsi ariko rubanda nyamwinshi nirwo rwakandamijwe cyane nk'uko umuvandimwe wabivuze wenda icyo gihe mu gihe cy'ibiboko byari ibiboko ntabwo byari imbunda hariya iriya video twereka imbunda icyo gihe byari ibiboko mwibuke twibutse abantu ko bavuga irusuma bikoreye abo batutsi nyine bafite ibiboko nabo babitwaga ko ari abagaragu ariko bavuga bafite ibiboko bakubita abahutu bakagenda i Bujumbura bajya bibikoreye ibi rero ni ibintu byakorwaga abahutu ntabwo abatutsi babikorerwaga ibyo abantu babimenye umututsi rero nawe ntiyumve ko tuvuze gutya ngo avuge ngo ugongo n'umutu cyangwa se nk'umututsi w'umunyakuri agomba kubyumva neza akamenya ko no koko abahutu bari bararenganye kandi ko revolusiyo yabaye 59 yari ngombwa nubwo wenda nyuma njye nemeza ko hari ibyo itakoze bya nyabyo kugira ngo aka kaga kabe kataratugarutseho kuba karatugarutseho ni amakosa nyine yakozwe n'izo repubulika ebyiri zatumye aka kaga katugarukaho urebye ibyo bari barabonye mu myaka bavuga ko ari 400 nubwo hari abavuga ko itagezeho ariko mu by'ukuri iyo myaka nubwo yaba 100 kuko yo ntiyagiye munsi ntago bakagombye kuba baribagiwe ibyo babayeho ngo ubungire bagarurire cyangwa se bemere kugaruka karinga kuko nemeza neza ko iyi karinga yagarutse yagaruwe n'abahutu ubwabo yagaruwe n'abahutu ubwabo iyo ndetse n'abandi se abahunzi ubwabo iyo bataza kubyemera ntabwo iyi karinga iba yaragarutse bene se bahinzi aribo batutsi n'abahutu n'abatwa bagiye batanga abana babo bagatanga n'amafaranga bakabibyito mu by'ukuri bituma rero nyine karinga igaruka noneho byari bene se bahinzi ari rubanda nyinshi twese turimo kwangara reka ndangiriza ahangaha ntekereze ko tuzakomeza ibiganiro kandi na bagenzi bacu babone ijambo bityo ikiganiro kirangire n'ibyo nashaka kuvuga tuzakomeza ubutaha cyangwa se wenda naza kongera kugira icyo mvuga mu mpa ijambo urakoze bicahaga urakoze ngushimire kandi usobanuye neza cyane hari ijambo ryiza njye nanatsindagira iyi karinga ntago yagaruwe na ziriya nkotanyi iyi karinga yagaruwe n'abari mu mujisho ubwabo igarurwa na ziriya nkotanyi ubwazo nako n'abari abahutu ubwabo abahutu uyu munsi nibyo mpora mvuga nti ntago bumva niba uyu munsi bayitamirije ibishaho
nibo usanga bayibyinira, nibo bahiga bagenzi babo kugera uyu munsi, nibo uzasanga aribo bari ku ruhembe ngo bari kwigisha ndi Umunyarwanda. Nkaba ngira ngo dusoze iki kiganiro, ariko hari ijambo, hari ikintu nshaka gusaba, ikibazo nshaka kubaza Joseph ngira ngo amfashe agisubiza abanyarwanda kurikira n'abazo kurikira, hanyuma nimara kukimubaza aragisubiza, noneho hakurikiraho umwami nawe agire icyo yongeraho. Ikibazo mubaza ni iki ngiki, hari nigeze kujya muri seremoni y'intore, murabizi urwego nakoreraga, noneho hari aho bita muri apayeri, icyo kigo cyaho kiri mu karere ka Gasabo, muzi ko nta muntu ataba intore ngo ntabwo waba intore utararahira. Intore iyo ubaye intore uranarahira, nk'uko mubizi, ngira ngo nta n'uwabona diplome muri kiriya gihugu utagiye muri ya mahugurwa y'intore ngo unarahire. Nagiyeyo rero ubwo hari muri uwo muhango kurahira, ndabizi ko bikorwa, murabizi ko hari abanyarwanda barahiye. Noneho bamaze kurahira, nza kwiherana umugabo umwe twari twajyanye, ndetse yari n'umubaye bashyitsi bakuru, yabaza wasobanura ibintu bita kubambwa, ati umuntu abambwa gute utubahirije abwira, wumva agenda bisana nabaga mwisanzeho, umuntu abambwa gute udakoze icyo bashaka cyangwa watatiye icyo gihango. Noneho muraza kunsobanurira cyane cyane nka umwami ndetse na Joseph asobanura n'abari udukurikiye, arambwira ati kubambwa, ati iyo utabikoresheje kandi koko ntagaruko hari ibyo nziho, iyo utabikoreye, iyo utabikoze nk'uko bisabwa, bagutera igisongo. Iki gisongo nge ndabizi ko uyu munsi gihari, ahubwo ndibaza, ndabaza Joseph, ese na kera iki gisongo cyahozeho cyo kubambaho abantu? Ijambo ni ryawe. Si n'igisongo gusa, hari ubugome bwinshi. Si n'igisongo gusa, igisongo cyahozeho n'ubundi bugome bwinshi cyane. Ubundi kubambwa nicyo na gusobanurira huko n'abajya kurahira izo ndahiro kugira ngo nyine bagire ubwoba cyane. Kubambwa ni ukuvuga ni ukwica nabi, kwica urubozo. Ibikorwa byose bashobora gukora bari kukwica urubozo nibyo bita ubundi kubamba. Kubamba umuntu ntabwo ari ukumwica nka kuriya bafashe Yezu bakamubamba ku musaraba. Kubamba umuntu ni ukuvuga ngo ni ibikorwa by'ubugome ndengakamere, ukora wica umuntu ukamwica ababaye cyane, burya bita gutorutira umuntu umwica, ukamubabaza cyane ku buryo n'abandi barabona urwo rupfu umwishe bose barahahama. Kumwica ku buryo abantu baba barabona urwo umuntu apfuye bose barahahamuka, imitima ikabava mu gitereko, ku buryo nta wundi uzo ushobora kongera kuzakinisha gukora kwigoka cyangwa se kunyuranya n'itegetswe gukora. Muri make nuko nakubwira kubamba, nuko nabigusobanura. Ubwo wenda ikindi sinzi niba nabasaba ijambo gatoya kugira ngo wenda nereke abantu ubusobanuro bw'indirimbo ibindi tuzasobanura mu kiganiro kizakurikiraho, wenda nasobanuraho nka kimwe cyangwa bibiri. Nuko nari ngeze aho yabwiraga ati atigira utabare yarose ya nyambara bishaho yongeye guhabwa umucyo, bene se bahinzi bongeye kwitandirwa, ndumva byo nabisobanuye. Yarongera avuga ati atigira utabare, atigira utabare interanyabagabo yabagezemo, none barumuna na bakuru bawe mugiye bagiye kumarana. Nibyo rwose urumva ko ntacyo atabwiye bene se bahinzi. Abwiye ati yatumaga nyine ako kana karamanyama n'akaramagura, ati mwihute mubabwira ati gira utabare interanyabagabo yabagezemo, none barumuna na bakuru bawe bagiye kumarana. Donc waye ni umuhanuzi n'Imana yari kumubwira ati hanura, ati vuza impanda abantu bakanguke, ariko abantu byaranze. Donc byabaye nka kubi nko kubi ndivuga ngo bikindi yari yaramenye ko batanu batanu bari baragezemo. Nubwo atarabizi, ashobore kuba atarabizi, ariko urumva ko burya hari ukuntu Imana yohereza umuhanuzi
kandi akenshi cyagaragaye ni uko abahanuzi Imana ntabwo yari abizi ko ari batanu ntabwo yari abizi ko ntabwo yari abizi muri ipireme tubiziho ariko byo yari abizi neza kandi tukaba tubizi ko nyine bahari kuko uwabonaga nyine yarabonaga nuko uwarebaga yarebaga ko nyine hari abantu bari kuza nyine babinjiye nuko biri ibyo bavugaga kenshi na kenshi babaga ari ibintu bihari nubwo batabonaga ibimenyetso bya nyabyo wenda intera nyabagabo icyo gihe abari icyo gihe wenda bashobora kuba barabonaga igaragara ahuko nayo reka turayisobanura neza ibyo intera nyabagabo ni ukuvuga ko hari amashyaka menshi intera nyamagabo wenda yavugaga yari amashyaka menshi nkaba nanashimira Imana yo yashyize torutire kuri Tito Rutarimara akatubwira ibyo yatubwiye kuko n'ubundi iyo ntera nyabagabo ya batanu batanu Tito Rutarimara we yavuze yuko babahishe mu mashyaka menshi Jose gato gato yarahageze aba specifique udacikwa yaravuze intera nyabagabo umwe wanganye na mwenye bishingwe yashinze ibirindire no ndakwiye nyabagabo umwe wanganye na mwenye bishingwe wumva uwo ari we oya yaravuze ati tigira utabare yarose batigira utabare intera nyabagabo yabagezemo none barumuna n'abakuru bawe mugiye kumarana kandi batigira utabare inshimuta mugabo umwe wangana mwene shingwe yashinze ibirindiro none uduhunda tugiye guhindura ijuru yabwiye ati hari donko hari intera nyabagabo yabagezemo noneho n'inshimuta mugabo tigira utabara intera nyabagabo yabagezemo n'abakuru bawe ugiye kumarana kandi gira utabare inshimuta mugabo umwe wanganye na mwene bishingwe yashinze ibirindiro none uduhunda tugiye guhinira ijuru ibyo nabyo urumva ko ni ibintu bizimije cyane ntabwo byapfa kumvwa na buri wese ubwo wenda n'ibyo by'intera nyabagabo ubwo icyo gihe twarayibonaga amashyaka menshi yaraje za emerenide yari iriho za emuderi zirwanya za peste za peri za pedeyi amashyaka ari menshi cyane abantu birirwa barwana bamwe muri abakiga abandi ni abanyenduga izo ni intera nyabagabo zakozwe nyine ziza bazibakira mu bantu kugira ngo bamarane kandi bikanasobanukirwa bikanasobanura neza kubera ko Tito Rutarimara we yaravuze ati aho wenda mvugira nti batanu batanu koko bisa nk'aho yarabivuze byarateguwe ariko we yaravugaga ati ubundi RPF igitera muri 90 yahiswe ikubitwa inshuro bagitera muri 90 bumva bahise bakubitwa inshuro ahubwo icyo abandi bantu batazi nyine bene se bahinzi batamenye burya kutamenya rwose ni ishyano inkotanyi ntago zagiye gusa zasize zandikiye inzirabwoba lefare yabwira ati ntago ari mwe mudutsinze ati ntago ari mwe mudutsinze ati dutsinzwe n'ubumwe bwa emerenite bose abarwanya iyo ntambara ya 90 bose barahari mbona abatito Rutarimara barabizi n'abari aba James Kabarebe ibyo basize bakoze batera muri 90 bagiye nabi cyane barakubiswe baricwa yewe kwa kundi bavuga ngo bateye ngo baje inzira imwe ariko basubiyeyo inzira zirenga igihumbi nta rumyanye n'undi barakubiswe baricwa barameneshwa bahita bagenda ntibabashe kuresista ariko ntago bagiye gusa basize bandikiye lefare inzirabwoba aho bakuraga hose muri biriya birindiro babaga bafashe za matimba za ryabega za gabiro hose aho bari bagenega bakubita inshuro babashushubikanya ntago bapfaga kuhava gusa basigagwa mesaje ubwo ni ukuvuga ko no mu kutamenya ubwira nyine umuswa ntiyumva basigaga babaye bati ntago ari mwe mudutsinze bati dutsinzwe n'ubumwe bwa emerenite urumva ko nayo ni mesaje kubi hari icyo basigaga bababwira bati turagiye muradukubise turagiye ariko ubwo basigaga bababwira ati tuzagaruka
atari ko nitugaruka ubumwe bwa Emerenite nibwo budutsinze tuzabusandaza kandi uko bagarutse urabona nibyo byabaye bagarutse nta yindi strategy bakoresheje yari yo gusandaza bahise bavuga bati Emerenide oya amashyaka menshi kuva icyo gihe ubumwe bwa Emerenide bamaze kubusenya ese bahinde abahutu n'abatutsi n'abatwa bari mu gihugu imbere bamaze kugwa mu mutego inyenzi zimaze gusenya ubumwe bwa Emerenide na n'ubu ngubu ibyabo byahise birangira urumva yuko nyine baraje baravuga bati amashyaka menshi urumva ntibazigarukanye n'ubugome bwinshi cyane no muri amashyaka menshi baravuga bati kuko muri Emerenide ntabwo bashobora kubona uko bahishamo abantu batanu batanu ntibyari gushoboka kuko Tito Rutahima aravuga ati twabashyize mu mashyaka menshi urumva ba batanu batanu barabwira ati muri Emerenide mujyemo muri Emuderi mujyemo muri PSD mujyemo naho bahashije kubahisha kuko iyo haba kiri ubumwe bwa Emerenide ntabwo ari kubona uko babahisha ntibyari gushoboka urumva ubwo rero urumva ni nyine urugamba rwari rukomeje noneho lefare inzirabwoba n'abapolisi bari bari icyo gihe no habuze abanyabwenge bo kuvuga bati abantu base batubwiye niringiye kandi cyabatsinze ntabwo batsinzwe n'uko inkotanyi zabarushije imbaraga nuko zabarushije hano zabarushije mu mutwe zirabigaranzura kugezana n'uyu munota abantu batsinzwe no kubura ahangaha nta kindi noneho rero ibyabaye ni abantu batsinzwe no kubura gutekereza neza kubura kuba batekereza neza batsinzwe no kubura abantu babasha kumenya umwanzi wabo ntabwo batekereza neza kugira ngo benese bahinzi ntabwo batekereza neza icyo ushaka kuvuga none batsinzwe no kubura ubwenge none abatutsi bari mu gihugu imbere si bo bahaga imisanzu ziranyenzi tuzashyiramo abahutu muzashyiramo abahutu ntibabicukuye se hanyuma yozefu turaza gukomeza gatoya yozefu deja goswe n'abantu batanu yozefu babandi yohereje abana yozefu gato nguce uretse mbabigire gato gatoya ari ndeho nyine duhera kutwerekana ko yari jenoside ashoboka yakozwe n'abahutu abo ntabwo yakora jenoside ngo bayishobore urabivuze uvuge ubuze bene se bahinzi uvuga na rubanda nyamwinshi bene se bahinzi niyo behezaga abana mu nkotanyi bagatanga n'imisanzu bacukwa n'ibyo bazajugunya nk'abahutu icyo ni icya mbere abona abatutsi noneho tuze n'abakuba abahutu wagize kubivuga ubushize uti amashyaka arenga abantu benshi b'abahutu ni MDR ni PSD ni EPR nibo barimba ngo Habyarimana Gisunzu nava impunzi zizavuga abo bantu bakujya kwica abatutsi gute hariho ya jenoside yashoboka kandi abo ni bo rubanda nyamwinshi rubanda nyamwinshi ni aho ngaho yari rubanda nyamwinshi yarwanyaga Habyarimana ikavuga ati nava impunzi zizavuga uwo muntu yo kujya kwica umututsi urakoze kakomeza noneho niyo naberekaga urakoze kunyunganira naberekaga no kununyira abatutsi bakubaye ba bwenge buke na n'ubu nta n'ubwenge bagira bo nibyo biratangwaza ubwenge nabo ntabwo ni gute ucukura icyobo de umuntu wohereje umisanzu ukamwoherereza abana kugufasha kubafasha kurwanya urugamba akagira akagusuka noneho na n'ubu ngubu akabakubwira ati nari na wacukuraga icyobo deje nge nakugotesheje abantu batanu bazakikubanzamo wohereje abana wari kukubwira ati wagicukuraga cyacyo nakubwiye ngo ucukure ngo uzagishyiramo abaho deje ugoswe n'abantu batanu nakugotesheje bazakikubanzamo ubwo se urumva abo bantu bagira ubwenge ubundi zo niyo nteranya abagabo nyine kuko ba batutsi barabakoresha donke yozefu urabwira ibintu bikomeye hano amashyaka tuyita nteranya abagabo birangirira aho ngaho tuyita gute noneho uze kwa za nteranya abagabo za nteranya abagabo zimwe bavuga ko zishe abatutsi niyo zarimbaga ati Habyarimana Gisunzu nava impunzi zizavuga abo bantu bari kwica abatutsi gute kandi ari nteranya abagabo bari abantu bari aho bashwara umwe ari Nduga undi ari Kiga undi ari Ibengire hari ikindi kintu nshaka kongeraho hano ubuze sese abatutsi ubundi bo baratekereza uzi ko bariya abantu batanu baba bakuzenguza hari ikintu gikomeye cyane ngomba gutindaho ku iyo ndirimbo ntagiye kure ku ndirimbo yawe ntashaka kwica ikiganiro kuko ikiganiro kiyoboye neza mu ndirimbo yawe indirimbo yose iravuga
rubanda nyamwinshi nimwihuze bene se abahinzi nimugere gutya mu bumwe babagira inama kugira ngo bihuze batagirana ibibazo kuko hari hari inyambara bishahu yashaka kongera guhagumurisha bagomba kwishyira hamwe kugira ngo itabacengera banyumva noneho turaze tuzo ngavuze kuri batanu batanu ntago batanu batanu ari bavuze gusa yavuze ati muri selire twoherezaga ngo batanu ariko nk'ari impunzi z'abanyarwanda twoherezaga abantu ijana na magana atatu ariko abo bantu ntavuga ko bagiye gukiza abantu avuga ko bari bagiye kwica kwiba kurya ivandu gukindura gutema gushyira abantu mu byobo igihe sogokuru wacu yavuga ati mwishyira hamwe kugira ngo mutazaterwa nko kwica abantu mukundane nko gutemana imiranyamagabo yabagiye imiranyamagabo zabageze mu mwirinde noneho abo bantu babashinja jenoside gute cyangwa jenoside wayishinja bariya bohereje batanu magana abiri magana atatu babicanyi bahabwa amategeko n'umwicanyi ubazi ubayoboye bo bataziranye urakoze komeza ariko nakwica ikiganiro urakoze reka nanjye nkunganiye reka mvuge ngo abo batanu batanu n'abo magana atatu abanyarwanda biri mu rwanda cyane cyane abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bahora babeshya ko baje kurokora nibibaze ko kuki nyine hari abo batanu batanu hari magana abiri magana atatu kuri buri agatsiko runaka kandi kari karinjiye none kakoze iki kugira ngo kabatabare niba atari ko kabishe nicyo cyo nagira ngo nongereho wivuga ngo niba atari ko barabicanye ukavuga ati natwe twarakoraga barabicanye ariko abarokotse barabicanye ariko abarokotse babeshwa ko abarokotse iyo jenoside babeshwa ko baje gutabarwa none njye mbivuze kugira ngo bashyire mu bwenge banareze barebe ko babeshwa gutyo ko aba atari bo koko ababakoreye jenoside babeshya n'ababakoreye jenoside niba batanu batanu cyangwa abo magana atatu magana atatu niba atari bo babishe niba bashyire mu bwenge kuki nyine bapfuye ko urwo bapfuye kandi hari hari ho batanu batanu ko byo magana atatu bahari iyo batanu batanu bahari ni ukuvuga ko niba muri selire yo mu rwanda shehe muri selire yo mu rwanda uba kure mu rwanda urahazi muri selire yo mu rwanda habagamo ingo zirenga cumi n'esheshatu aho nakuriye njyewemo naho nagenze u rwanda rugeze n'amaguru rwose nta hantu bashobora gusanga selire iri nk'abatutsi barenze batanu none abo bantu batanu bashobora gukiza abo bantu batanu aho kujya kubakiza ngo baragiye barabica ere umva ibyaba muratwumva muri kumvikana ari ishyano donko turazabaha iki tuzabaha iki tuzabita iki tuzitwa iki ko twe twamenyereye kwitwa abanyarwanda tuzabona irindi zina ritari abanyarwanda icyo ni cyo kintu ngira ngo twizeze niba abanyarwanda tuzabasobanurira ko hari ikindi kintu turi cyo kitari umunyarwanda kuko twamaze kugaragaza ko mwamaze kugaragaza ko ubunyarwanda nyine ari akaga kuko kandi koko mwabisobanura biranumvikana kuko aho u rwanda rwatangiye kwitirwa u rwanda nibwo ibishaho byabonetse nibwo karinga yaje nibwo ibintu byose bibi byagiye biza ibyo bikanyura ubwenge ariko se nyuma y'umunyarwanda hari iki iki sinzi niba tugisuze none cyangwa se tuzagishakira undi mwana umwanya ndabona twafashe umwanya munini twazabifata twazabisobanura ikindi gihe kuko ibyo ari byose turahari kandi ndumva imana nikomeza kudutiza ubuzima tuzabigaragaza byose numva wenda shehe we none se wowe ibintu byose bitangirana nawe watangiye nkanjye njye si ndi umunyarwanda ndi umuhutu uvuga igihutu noneho nawe uvuga uti njyewe ndi umututsi ariko si ndi umunyarwanda nabura kuko watubwiye ko uri umututsi kuko iyo uvuze ko uri umunyarwanda uba uvuze uti ndi ikivume ame ndi umucakara ndi ingaruzwa muheto reba wowe reba hariya ahantu bari bicaraga n'ikintu cyoroshye amateka yisubiramo amateka ni cyiza cyane kandi amateka ari kutwigisha reba hari ahantu bageze nyanzari warahabonye ukuntu babigenza bahageze
ni kuri abaje wacu imunduga imashini kuri ubona baje bageze aranyanzare abantu bose bagakubita bakabazenguruka n'imbunda bakakoresha imiganda kuri ya bakakoresha ubucakara buriya ni ubucakara umuganda se ko na shefu w'igihugu ahujyamo yewe bayi umuganda Habyarimana se siwe wajyaga mu muganda ndavuga bebe muri Kongo buriya muri Kongo ni ubucakara bwuzuye ufite amaguru ufite n'amaso bugenda bureba nguko rero ko badufashe bari abantu bona baririmba babyina baharura imihanda nguri umucakara nguko uyu kuntu badufashe nguri uri y'u Rwanda ngaho mbwira buriya bwoko umeze ha buri hariya buriya bwoko bona buriya bafashe aho miliyo banye bwana bw'ubututsi bwiruka nkamo n'imbunda nibumara ibindi binyejana 20 hari ibindi binyejana 2 hariya bazaba ari abacakara babye abacakara n'abari abacakara bameze kuriya umucakara byara umucakara none se kingi eh waruma ikibazo uvuga uti ngo ni nemere ko bigeze ko ndi umututsi ariko sindi umunyarwanda uravuga ko uri umuntu uvuga igihutu nimvuga ko ndi umututsi kandi mvuga uvuga nkumva nange nkavuga ukumva ndavuga ko ndi umututsi uvuga iki igiki igihutu kandi nyine na umututsi ni nkawe na umututsi uvuga igihutu kuko abatutsi nta rurimi bagira nta mututsi ugira ururimi sindi amubizi ururimi rw'abatutsi turacyari bana mu mazina yabo ahubwo bantangaza ko mfite amazina y'abahutu ubundi nta muhutu n'ubu bandi umuhutu witwa tarihinde uwitwa impamvu reka ngusobanurire njyewe impamvu njyewe mfite izina ry'irihutu wahoze ubimbwira ngo uribaza impamvu mfite izina ry'irihutu njyewe kugira ngo mumenye ko ndi umututsi ni ukubera ko njyewe navuze amateka yanjye ariko njye nagize imyaka 23 nzi ko ndi umuhutu doko hamwe n'ibyo ngibyo rero nubwo koko nkuko bivuga ku maraso ndi umututsi ariko rwose kubera ko narezwe igihutu nkakora nk'abahutu njye ndi umuhutu mu bitekerezo rwose buzuye kandi nta nubwo wundi ushobora ubuture nko bwire uzi ukuri wowe njye ndi umuhutu kuja n'ubuhutu ubundi mundi mu rurimi mu gihutu mu muco w'umuhutu urumva sheh mu muco w'umuhutu umwana naho arerewe ntago aramubyaye mu gihutu turavuga ngo uburere uruta ubuvuke nibwo rero wakureza ari umuhutu umuhutu uri mwene mama w'umuhutu ujye uvuga nawe igihutu nabwo uvuye mu bintu by'u Rwanda aho Rwanda rishyize iki Rwanda niki noneho rero u Rwanda rwo rurimo nyine amoko atatu rurimo abahutu abatwa n'abatutsi kandi ari abahutu ari abatwa n'abatutsi bari mu Rwanda ndetse n'abari hanze uyu munsi ndetse n'abize amashuri menshi batezanye nyina za doktora bose bazi ko ari abanyarwanda tuzabakura mu munyarwanda tubita iki oya ntago uzakurikire neza reka nguhe abantu baturusha ubwenge muri kariya karere nawe uri abatwa bajya kurusha ubwenge burya abatwa rwose barasobanutse nta mutwe uvuga ikinyarwanda nta mutwe wemera ko ari umunyarwanda nta mutwe ufite umuco wa kinyarwanda nta mutwe ubaho kinyarwanda nta mutwe uriho kinyarwanda nta mutwe utura kinyarwanda batura ukwabo babaho ukwabo barya ukwabo babaho ubuzima bwabo bwihariye butandukanye n'ubwanyu oya burya n'imbyino babyina ukwabo kandi bakabyemera karaba ahubwo tuganiriza nta munyarwanda nta mututsi ugira imbyino nta mututsi ugira umuco abatutsi babyina indirimbo z'abatwa burya kandi babyina intwatwa abyina intwatwa akabyina n'ibinyakarama unibuke ko muri cyane gihugu bashyize ndabwo nzi ko ibyo ndabihakanye ndabihakanye kuko njye nzi neza ko abahutu bagira none iyo mpamvu njya hari umugabo witwa Hamisi ujya ukunda kuvuga ko ngo atari mbese ngo ntabwo kububaho njye mwereka ko hari n'abandi bahutu kandi cyangwa ndetse n'abatutsi baba ngo duhuje umuco njye ntabwo njya mbyemera njye nemera ko abatutsi bafite umuco wabo abatwa bakagira uwabo n'abahutu bakagira uwabo noneho iyo urebye uburyo abatutsi babyina n'uburyo abahutu babyina n'uburyo abatwa babyina ni ibintu bitandukanye nubwo baba hamwe bakabaturanye ariko iyo abatwa babyina nyine babyina igitwa ukabibona n'abatutsi iyo babyina barashayaya bagatega amaboko nk'amahembe y'inka ukabibona n'abahutu iyo babyina babyina ikinimba bikagaragara ko bari kubyina gihutu nyine mwihangane tujye inyuma y'ikiganiro mwihangane twaba tugiye kutuva ikiganiro cyacu reka wenda ibyo tuzabigarukeho ariko twere ku David ikano cyacu reka tuzabigarukeho icyo nemera nuko kariya gatsiko ka runari gashimuta ibintu byose by'abandi kakabyitirira icyo cyo ndumva wenda mwese mwamukizi ko gakunda gufata imishinga y'abandi kakayita yako ekisiyo hari
uranyumva bo turakumva ntabwo twakumvaga naye ndavuga ni komeza ko twari kwaka mu jambo ijambo ni rya Joseph ni bahete bagize ikibazo nakomeza ngenda ndavuga sinzi mu nyumva twakumvise naye ndavuga nti twere kujya kure y'ikiganiro cyacu twere kukijya inyuma kirangize kirangize tuzasubukure ubutaha impaka nazo zari byiza impaka nazo ziryoshye ikiganiro tujye tuzinyuzamo yego naye ndavuga nti icyo nemera no ariko nyine ukadukaruma nyine kugira ngo tutarengera cyane yego naye ndavuga nti icyo nemera nuko aka gatsiko gafata imishinga y'abandi kakayitirira ugiye kureba ibyo kwitira n'izo mbyino wakavuga kati twazizanye turazibaha cyangwa urumva bo bafata imishinga y'abandi bakagenda bigira iyabo izo mbyino ni nziza cyangwa se cyane ko nge ntazi no kubyina izo mbyino ariko bo biyitirira iby'abandi gusa aho twari turi ni irishyano ryatugwiriye ariko umuhanuzi yaba yarabihanuye yeretswe n'Imana yarabihanuye kubera ko yabibonye yabonye abo batanu batanu yaba ari umwuka wari umurimo ariko ibyatubayeho twamaje kuburirwa Joseph yagiye kubihugura aravuga ati ahubwo abahutu nta bwenge bafite ati ntago bari ati ntago bazi gutekereza ati kuko iyo mnye gutekereza yavuze abanyarwanda muri rusange yavuze abanyarwanda muri rusange benese bahinzi na rabarubanda nyamwishi abahutu bari gushwana abahutu yavuze rwose urabyumva umutewa amunyiranyeho aha mumbabarire mbarire ariko ngiye ubwo mpise nshyira muri rubanda nyamwishi ati aba bantu benese bahinzi iyo bamenya bakareba kure bakagira ubwenge kuko yavuze ko hari inyandiko zari zandikagwa zikandikwa zigatabwa mu birindiro yavuze igabiro Matimba n'ahandi ati barabarirukanaga bakavuga ati ariko muvandimwe ndashaka kugira ngo umashyira azajye yemera ko abahutu bafite defo nubwo nyine yego ni umuhutu ari umuhutu ariko rwose none se mashyira iyo urebye amamiliyoni y'abahutu mu by'ukuri ukabona ukuntu twavuye mu gihugu twirukanka kandi amamiliyoni yaba oya ikibazo ngira niba ari umuhutu ujye umushyiraho agatoki uvuga uti wowe ariko ari amamiliyoni y'abahutu dututse nko nk'ubwo twebwe abahutu tunitugira ubwenge mashira nibyo twebwe abahutu nyine nibyo twebwe abahutu nyine twebwe abahutu nta bwenge tugira kuko ariko ahubwo ko nta bwenge tugira nta kuntu twaba twibuka kandi ntuze imikindo yabitwibukije muri iyo ndirimbo yaratwibukiye ati mwibuke ka kandoyi mwibuke bya bishahu mwibuke urarega ntitwibuka yemwe muri icyo gihe muri za 90 na muri 90 ndetse ntabyo arimo naratwibukije yaratwibukiye ati banyarwanda kazi umwanzi arashaka ko musubiranamo n'umusubiranamo muzatwita bazadutsinda dukomeza gusubiranamo tumutera umurindi abitwa abahutu n'abo bakanyarenge bari mu nyenzi bari barahize ko batazigera baseka abatutsi batishwe abo bari ba shefu deta majoro ba gatsinzi abo bari abahutu nibo bazanye intuza mu gisirikare mu gisirikare nibo bashyize yari muri abo batanu batanu ari umuhutu kandi yari azi amateka yarize azi ibishahu azi byose urumva atari ubwenge bukeye koko mpaka karingi katugarukana mirongo inani na batanu ku ijana shehe ikiganiro cya Yozefu kirasobanutse cya komyurusyo gikoma n'ingasire noneho se wa mututsi we barimo gutukurikira umuhutu azengurutse nawe ni ikigoryi kandi nyine twabyemeranyije none tukakoma kwita ibigoryi kandi hari ari umututsi washukuye icyo bazashyira nk'abahutu azengurutswe na benyine bazamujugunyamo ariko byibuze umututsi we yibeshye yumvaga faveri ziri kuri we yibeshye yumva nyine faveri ziri kuko we yari azi ko barimo kumurwanira ari abatutsi azi ko batazamwica kuko ari bene wabo ashaka kwikiza abahutu kandi bari bamufashe neza baramugaburiye yarakize bakaje guha ko bafite ibintu ariko bakagira ibintu bazi neza ko bazabica ba Rwigara bagira ibintu ariko bakabana n'abahutu
bazi ko bazabica ariko finaroma nabo baritwa nyine babaye ibigoryi rero ariko urumva ko babaye ibigoryi baba bazi ko fevera bizari zabo bo barishutse doko bishutse gatoya ntabwo kimwe n'abahutu kuko bo bari bazi ko bari kubagamira ku ruhande rwabo bazi ko bari abantu ni abacu noneho basanga ibitekerezo byabo si bimwe baje barabica uyu munsi nta mututsi ugikize uyu munsi babajyambere abandi bose barabibatse barabatimbura bityo babereka ahubwo noneho kuba uyu munsi bakagombye no kuvuga ati buriya twaribeshye reka dusubire kuri rwa ruhande rw'abahutu twari twibaniye neza bariya abantu bakaza twari twibaniye neza turakora turakira none dore aba baraje kandi batwita bene wabo tubaha abana tubaha amafaranga none baratwishe ubwo rero uyu munsi ni umwanya wo gutekereza kwabo none bakavuga bati ba bantu twitaga abanzi bacu si abanzi bacu ahubwo ni abagiraneza bacu ni abantu rwose burya aba bantu koko ni abantu ntago ari ibisimba nk'aba bene wacu ibyo bityo bakabimenya ariko shehe ukiraho hari icyo nakunganiraho hari njye hari ikintunguye ahubwo gituma nongera no kubanengaho ndereka mbivuga gutyo Joseph Farija hari ibanga mennye aravuze ati mu birindiro barwana babakubita amatimba babirukankana ati nta n'umwe wajyanye n'undi ibyo rwose ni ubutwari ndanabashima atariko basigaga banditse inzandiko ati basigaga banditse inzandiko za taragite bakazita muri defense bakazita mu birindiro bakavuga bati hatashatse nubwo mudutsinze ati ntago ari mwebwe dutsinzwe n'ubumwe bwa emerenite iryo banga bararimena ndetse basiga banari bameneye urumva iryo banga rero iryo banga ryagombaga kumvwa n'abahutu ntabwo ryagombaga kumvwa n'abatutsi ntabwo ngo nange ikintu mvuga nti ko bari bafite iryo banga bararimenewe ni gute umwanzi yongeye kubashyuza mu mujishi shiku n'ikiboko reka nkubwire umunyamakuru Tewo ibyo nkubwira n'ibingibi ndi gusobanura abantu benshi ushobora kuba bati bene se bahinzi ni bande icyo bahita bakubwira bati bahita bati ni abahutu n'ubundi nanjye nanzi ko ari abahutu nanjye niko nabyumvaga none se urumva umuhutu wo muri 90 muri 94 utarabashije kumva bene se bahinzi icyo bisobanura n'ubu ngubu akaba atarabyumva akaba atabizi cyangwa umututsi wari mu gihugu icyo gihe imbere urumva uwo nguwo iby'inyenzi zari kwandika yari kuzabimenya ibyo ari byo n'ubu ngubu ntibarabisobanukirwa kandi byarabagezeho uwo muri 24 atari gusobanukirwa atazi ntabwo byashoboka ariyo mvuga nti ziriya nyenzi zigira amahirwe menshi kuko zabonye ishyanga ry'abantu b'amabazanga amabazanga ya yandi ya nyuma ya mbere n'aya nyuma kuko iyo urebye bene se bahinzi byabo nta bwenge na n'ubu kandi nta bwenge reka noneho mvuge noneho ku ruhande rw'abatutsi bene se bahinzi b'abatutsi ubwenge buke bwawo bugaragarira hano ubu ngubu nibwo buri kugaragara nibyo rwose kubera yuko umwana w'inko wagiye mu nkotanyi deja we buno bariya bose bagiye gufasha inkotanyi ku rugamba bazi neza abisha ababyeyi wabo ko nzi yuko nta n'umwe utazi inkuru y'abatanu batanu muri miseri barabizi neza noneho ngombwira ukuntu uwo mwana bicisha ababyeyi bagatsemba umuryango we uwamwishe akaba yaragiye kuri radiyo televiziyo nasiyonali y'igihugu akabyigamba noneho nguwo ubyigamba akongera akamufata akamubwira ati jya guhiga abajenosideri muri kongo noneho na wa mwana w'umututsi akagenda yagera iyo ngiyo nta n'abajenosideri asangaho udukecuru tw'udukongomani turi kwisongera ubugari ngo tugaburire abana babo akabaga kubisifura akaba arakica usize abajenosideri mu rugwiro ugiye ngo kubahiga mu mashyamba ya kongo wagera kwica abakongomani ese urumva abo bantu bagira agiye gukora jenoside ahandi agiye gukora jenoside ahandi kandi abajenosideri abasize mu rugwiro mu mashyamba ya kongo nta bajenosideri abo bana barabizi neza mureke dusoze ikiganiro bwa bwo ry'inoneho n'ubupfumbafu
ubwenge buke bwa niho buri kugaragara nahanga ubwo ndumva wenda aho nari ngeze nsobanura indirimbo ubwo buhanuzi bwatanzwe nari ngeze aho nasobanuraga ati batigira utabare interanya abantu yabagezemo none barumuna nabakuru bawe mugiye kumarana niyo ntware inkotanyi zakurishije cyane y'interanya abagabo noneho ndumva narangiriza kuwenda ku kindi wenda kitwa inshimuta mugabo abantu batabashe gusobanura gusobanurwa yavuga ati gira utabare inshimuta mugabo umwe wanganye na mwene bishingo yashinze ibirindi none uduhunda tugiye guhenera ijuru ndo bivuga byashaka kuvuga bi yavuga ati inshimuta mugabo yavugwaga cyangwa se ndabona igihe kibaye kirekire nzabikomerezaho ubutaha kigano tuzakurikiza naho nzahera rwose kabisa umva badukurikiye bihangane tuzakomeza tubasobanurire bwinditse kugira ngo basobanukirwe neza ndumva naba mbashimye na twaba tugarukira nabona twafashe umwanya munini turagora n'abazadukurikira nkaba nsaba ko ubutaha wenda tuzaba brief cyane tuzahina cyane kugira ngo tutazajya tugora abadukurikira ariko ndumva amateka yacu ni maremare nta yandi mahitamo dufite ni ukuyavuga n'abatwumva bajya bihangana kuko ntago amateka yaranze igihugu cyacu wayavuga mu munota umwe ngo yarangize nkaba nakangurira bene wacu bene sebahinzi barangariye cyane mu bibarangaza aho kugira ngo bica bumve ibiganiro nk'ibi ngibi bamenye ibyabayeho bamenye ibyo barimo nibategereje benshi usanga barara mu tubari abandi ugasanga ntago navuga hatagira uvuga ngo ndamukomerekeje ariko ibyo murangariyemo mubivemo kuko nimukomeza kurangara bariya bene kanyarwanda ziriya nyenzi bagashaka buhaki aribo nshimuta mugabo bariteguye neza baratwiteguye ku buryo buhagije nitudakanguka tugakomeza kurangara mu byo turangariye uwo nsabiye nuzaba uriho nyuma y'imyaka 50 abo ngabo iryo bazabonanisha amahitamo dufite rero meza na yari ni uko twahaguruka ibyo bintu tukabihagarikira ahangaha kandi kubihagarika ni uko abantu bakanguka bakava mu bitotsi bakava mu byo barangariyemo bagahaguruka irishano twahaye karibu tukariha intebe tukariha amazi akonjera ikanywa tukarigaburira tukaricumbikira noneho birya bavuga koko ngo umututsi ngo umwicaza mu kirambi bwacya akagutera mu mbere si umututsi nk'umututsi w'ubwoko wavugwaga ni inyenzi zavugwaga ni bene kanyarwanda bavuga n'abanyarwanda abo ngabo iryo shyano ryavuye ishyanga n'iryo ryavugwaga nitudahaguruka ngo tubyirukane turi hagari ndabarahiye ishyano rizaza noneho ntabyo turabona ndumva na ntizinye magambo n'abangarukiye aho ngaha n'abangarukiye aha nsaba rwose urakoze bakihuza na rubanda nyamwinshi rugakanguka rukaba amaso murakoze ndabashimiye urakoze Joseph reka gushimire nshimire n'abandi mwese mwadukurikiye nshimire impirimbanyi mwese twabanye nshimira Joseph nshimira Bicahaga nshimira Mwami Mashira mbashimiye uburyo mwasobanuye ndetse iri shyano ryatuguririye kandi mugatanga n'inama z'uburyo umuntu yaryikura hejuru cyangwa se yakwikiza uru rusyo rwagwiriye bene se bahinzi ntabwo nzi nimba hari umuntu umwe wenda cyangwa babiri hari umuntu aboneganye ijambo mu masegonda kugira ngo nimba hari icyo yakongeraho cyangwa nimba ntacyo dusoza ikiganiro ndumva bihagije ikiganiro twakirangiza kuko abanyarwanda mwiyasoreje ku kintu cyiza cy'uko tugomba guhaguruka iryo shyano twananiwe gukumira ngo rihere ishyanga rikaba ryaratugezemo ubu tugiye kurwana noneho no kurikuramo
kugikuramo kugikura mu gihugu cyacu uko ryaje ngo byaratwangabaje ubu rero tugakosha imbaraga nyinshi ziruta izo twagombaga gukora icyo gihe nimuhaguruke rero ubwo bwagure tuze dukubita ingegera z'igihe cyane turyiruka murakoze urakoze urakoze ndumva nagushimira cyane bucahaga ngashimira mwami wacu ngashimira Joseph cyane ngushimira cyane uri wasobanuye ibintu neza kandi nshimira n'abadukurikiye n'abazadukurikira mwese reka mbifurize amahoro y'Imana naho akagaruka bye bye bye.